ndashakatange introduction y'iryo jambo nabaye umuririmbyi kuva mfite imyaka 13 akantu kaka faiblesse niba ariko navuga cyane ku bakiri batoya nuko abaririmbyi bakunda indirimbo ariko twagira umwanya w'ijambo ntibabiha umwanya ariko reka mbabwire uyu munsi wa none bene data bakundwa ngo ijambo ry'imana nakuze uriya musore watuyoboye imana iguhe umugisha haleluya afite indirimbo ariko afite n'ijambo ry'imana ryishingwiriye reka mbwire rero abaririmbyi turi kumwe hano ngo wishingikirize ku ijambo haleluya ni ukuvuga ngo mu bitabo biri ku isezerano rya kera n'isezerano rishya harimo amapromese ni ukuvuga ngo harimo promese harimo amasezerano haleluya kandi n'ayawe n'uyakira n'ayawe n'uyagira yawe tuvuge ngo amen oh haleluya uzayakira gute n'utayasoma uzayamenya gute n'utayasoma pasiteri yabivuze ngo neza n'umwana muto uzi gusenga imana umwana muto uzi gusoma ijambo ry'imana wakwakira aya masezerano akaba yawe tuvuge ngo amen ibi bitabo 66 birimo amasezerano arenga 2000 ayo ni ayawe ayo ni ayanje haleluya reka twongere dukunde ijambo haleluya twongere dukunde ijambo abana batoya abakobwa n'abahungu n'abapapa n'abamama turi kumwe ijambo rizabakuza haleluya ijambo rizabagira abagabo bakwiriye tuvuge ngo haleluya rero ndashima imana kuko imana yakomeje kutubera imana uko bimeze kose ndashimiye gahunda y'iki giterane nayishimye cyane imana ikomeze ibambe ndashaka kuba introduction bukeya y'uyu mugabo witwa Yoshua pasiteri yabivuzeho ariko ni umugabo mu buzima bwiwe igihe cyose yabaga ari mu mwanya ukomeye ndashaka ngo mukurure Mose amaze gupfa gusimbura umugabo nka Mose yari icyaha gikomeye nasomye amagambo utekereze Yoshua bakubwiye amagambo twayasomye muri Yoshua igice cya mbere iyo twayasanga utekereza ayo magambo barakubwiye Yoshua ngo umugaragu waje Mose yarapfuye none uruhaguruka wambukane n'abantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani muje mu gihugu mbahaye mwebwe Abisirayeli ndashaka ngo uyimagine ukurure Yoshua ugiye gusimbura igihangange cy'umugabo nka Mose tubanze turebe mu buzima bwe busanzwe atarahura n'imana Mose yakuriye kwa farawo mu bwenge bw'isi Mose yari afite ubwenge butabaho icyo gihe civilization ya egypte cyangwa civilization yo mu giputa niyo yari ikomeye icyo gihe yakuriye ibwami kwa farawo mu bwenge bw'abantu ni umuntu wari ufite ubwenge buhambaye buhanitse noneho aza guhura n'imana haleluya amaze guhunga mu butayu avugana n'imana abana n'imana imana iramutoranya ati ni wowe ngiye gukoresha tuvuge ngo amen Mose yari umuntu udasanzwe Mose yakoranye n'imana Mose mu bitangaza bikomeye utekereze ugiye imbere ya farawo wahunze uragarutse nyuma y'imyaka si rimwe si kabiri si gatatu ati ndashaka kujyana ubwoko bwanjye Mose akorana n'imana mu buryo buhambaye tuvuge ngo amen agera ahantu nanone imana itangira kumukoresha ibikomeye utekereze uri imbere y'inyanja itukura inyuma yawe abanyagiputa baraje iruhande rwawe abisirayeli batangiye kuvuga ati ni gute utuzanye ngo dupfire aha hantu
gusa mu n'Imana. Mose yagendanye n'Imana mu buryo bukomeye. Kugira ahantu ngira ngo iyo story murayizi, aho Mose Imana yarakaye ngo igiye kurimbura ubwoko bw'Abisirayeli. Mose aravuga ati ibyo ntibishoboka, natangaye iryo jambo ryanyishe kabisa. Wari utekereza Imana kuvugana kubwira umuntu nka Mose? Iramubwira ngo Imana ibwira Mose mu kuva 32 umurongo wa 10 ngo none ngo nyihorera Mose we, uburakari bwanje mbubagurumane mbarimbure, nzaguhindura wowe ubwoko bukomeye. Urumva icyo kintu? Yaba ngo naje aravuga ati bikore, nimugiye guhindura ishyanga rikomeye nta kibazo, muri jyewe muri Mose haravamo undi bwoko. Ariko Imana iravuga ati Mose adiringa n'Imana nk'uko uvugana n'inshuti yawe. Mose ntiyarasanzwe, Mose yakoranye n'Imana. Ni nayo mpamvu mu gupfa kwiwe ntituzi aho intumbi ya Mose iri, yari intoni y'Imana. Tekereza noneho kuramplaza cyangwa gusimbura umuntu nk'uwo Yoshua. Mose yapfuye byarangiye, ni wowe ugiye kugenda. Ariko nashimira Imana kuko umugabo witwa Yoshua, nari nagiye soma ahantu hatandukanye, Yoshua mu gihe cyose yabaga ari iruhande rwa tante y'ibonaniro. Hari ahantu nasomye ngo Mose ngo yasubiraga mu ikambi ngo ariko Yoshua akaguma hehe? Mu ihema ry'ibonaniro. Ni ukuvuga ngo yari yaramuteguye igihe cyose. Yoshua yari afite ubusabane budasanzwe n'Imana. Noneho fast forward tugiye kuri Yoshua 24. Nanone Yoshua yisanze ahantu umugabo w'imyaka 110 abona ko agiye gutanga. Ahamagara abagabo, ahamagara umuryango, ahamagara abakuru, agiye kubabwira amagambo akomeye. Yumva ko Yoshua yagize ubuzima bukomeye. Ubwa mbere yari ahantu aho agiye kuyobora ubwoko muri challenge batubwiye. Nanone ageze ahantu ari kumwe n'abantu bamwe batabonye ibitangaza by'Imana, batumvise Imana, agomba kubacanajinga, bagomba gukora kontra, bagomba gukora isezerano rishasha. Tuvuge ngo amen. Hari amagambo rero navuga nk'arindwi nasanze muri aya magambo. Igitabo cya Yoshua rero ni igitabo gifite ibice 22. Urebye igice cya mbere kugeza ku cya gatanu, ubwoko bw'Isirayeli bwinjiye muri lende cyangwa mu gihugu cy'isezerano. Urebye igice cya gatandatu kugeza kuri 12, ni igihe Isirayeli yari kugenda ikonkerisa, igenda ifata ibice bitandukanye. Igice cya 13 kugeza kuri 24 niho tubona ubwoko bwa Isirayeli buri mu butegetsi cyangwa buri muri otorite yande ya Yoshua. Hari ibice rero bibiri, igice cya 23 n'igice cya 24 cy'iki gitabo cya Yoshua. N'amagambo navuga Yoshua ari gusezerana n'ubwoko bwa Isirayeli. Aya twasomye ari ku gice cya 24, ariko hari ayandi ari mu gice cya 23. Nagerageje gusoma ibyo bice bibiri, kuramo amagambo navuga ngo ni abiri Yoshua yibutse ubwoko bwa Isirayeli. Nshaka ko twibukiranye natwe uyu munsi wa none. Hakabaho n'andi magambo arindwi navuga ngo ni rekomandasiyo cyangwa ibyo yarimo asaba ubwoko bwa Isirayeli. Turafata igice kimwe tugikore muri uyu mwanya, ibindi bice turabikomeza mu gice cya kabiri. Ejo tuzavuga ku kakamaro ko gukorera Imana. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Hari ibintu bibiri rero Yoshua yabwiye Abisirayeli. Arababwira ati mukumundeba ndashaje. Sinzi nimba
Sizi mu papa ukuze muri twebwe ne dukuze ni wo waba ukuze muri twebwe twese reka tumukoreshe ihangane papa nibo watambuka imbere ni wo ukuze muri twebwe ngira abana akuze bwana sifiwe karibu sana haleluya nubwo akuze ntarageza imyaka ijana n'icumi ariko ndashaka ngo mugerageze mukurure Yoshua w'imyaka ijana n'icumi ari kubwira abana bamwe bavukiye mu butayu abandi bavukiye I Kanani abandi ntibabonye ibitangaza by'Imana ariko ndashaka ngo urebe uyu mugabo mu mwongere w'imyaka nka mirongo itatu mirongo ine ndagira ngo kugira ngo ugeze imyaka tubabwire imyaka yawe reka haleluya haleluya wahamagara abakuru tugumane hano papa umwanya mutoya ahamagara abakuru bari bakuriye abantu ba Isirayeli ahamagara n'umuryango wiwe haleluya hari amagambo nkangahe yababwiye haleluya agiye kubwira ati uko umundeba afite egisiperiyanse nabonye ibipfa n'ibikira tuvuge ngo amen nabonye abantu bitwa ba akande biremere ku bwami bw'imana bararimbuka n'imiryango yabo nabonye mose akubita inkoni ku rutare amazi araza tuvuge ngo amen nabonye inyanja itukura icikamo kabiri tuvuge ngo amen ijambo rya mbere yakoze wasubire papa wasubire imana mama ijambo rya mbere yakoze yabibukije iby'imana yakoze umva amagambo ari aho ngaho umurongo wa gatatu w'iki gice cya makumyabiri na gatatu aravuga ngo namwe bene data namwe witwa Beteli namwe Beteli bwana sifiwe pasa Beteli cheche yitwa gute Regenesis haleluya namwe Regenesis pasa itorero yitwa gute Beteli haleluya twese turaza kwitwa za Beteli none tuzakora igiterane twese hamwe haleluya n'itorero twasubiye ejo bundi yitwa gute Nazare haleluya papa po IMF arababwira ati namwe mwabonye ibyo Uwiteka yagiriye ayo mahanga yose ubwanyu kuko Uwiteka Imana yanyu ari we wabarwaniye haleluya mu cyongereza aravuze ati ngo you have seen yourself what the Lord has done uzi ko tugera hano tukibarirwa ibitangaza n'imirimo Imana yakoze wenda abana bamwe bavukiye mu kambi cyangwa baje ari batoya ariko hari ibyo Imana yakoze hari ibyo Imana hari inzira Imana yanyuze yaciye bwana sifiwe kugira ngo uri aha ngaha Yoshua abanza gukora icyo kintu aravuga ati mwibuke ibyo Imana yakoze tuvuge ngo amen haleluya iyo usomye hasi nanone cyangwa haruguru aravuga ngo hashize iminsi myinshi Uwiteka ngo amaze kuruhura Abisirayeli mu ntambara z'ababisha babo bose bari babakikije ni ko kuvuga ati yewe twabaye mu ntambara yewe twabaye mu ngorane none ubu turatuje none ubu turicaye siko bimeze ubundi mutekanye ubungubu firigo zuzuyemo ibiryo hari igihe abantu bategerezaga impungure ndagira ngo ugategereza zizaza ikenze wagerane n'efuta hashize ibyo bihe nabyo muzaza mubikura mwibuke aho imana yadukuye Yoshua aravuga ati abantu bamaze gutekana abantu imana imaze kubahindurira amateka abantu imana imaze kubakuramo ibyari bibazo biba bisubiza bigeze kuba abantu baba wanderers bazenguruka ubu noneho baratekanye ubu umuntu aragenda agataha mu rugo ko imana imaze gukora ibyo byose aranyibutsa bene data nitumara kurya tugahaga ntitukibagirwe bwana sifiwe natekereza ngo Yoshua yabanje kubanza kubasubiza aho bari bari cyangwa ubuzima banyuzemo makumyabiri na kane umurongo wa mbere kugeza wa cumi na gatatu iyo usoma ayo magambo usanga yasubiye mu mateka yose
kuri Abraham. Nibaje mbese Yoshua, ubundi Yoshua yabayeho imyaka 400 ugereranyije igihe Abraham yabayeho. Ariko bana abantu bari bazi ijambo ry'Imana. Nigeze kubisoma kandi mu iyo usoma ngo Imana ya Daniyeli ukuntu bagendaga bakurura amasezerano. Babyeyi baranga tuzadutoza abana abantu bari ijambo ry'Imana. Utegereze Yoshua nyuma y'imyaka irenga 400 ari kuvuga amakuru yabatera ise wa Abraham, ari kuvuga amakuru ya Isaka na ba Yakobo, ari kukurura amakuru y'icyo gihe imyaka myinshi cyane. Tuzaza twigisha abana bacu ijambo ry'Imana, abigisha ayo makuru yose, abibutsa ayo masezerano y'Imana. Tuvuge ngo amen. Hari ahantu nakuze cyane ibisomye iryo jambo ngo aho yabahurije ngo ni ahantu hitwa Ishekemu. Ishekemu aho ngaho niho Imana yasanze Aburahamu iravuga ngo muri wowe nzagukuramo ishyanga rikomeye. Yoshua nanone yongera abagarura aha Ishekemu, niko kubabwira ati aha hantu niho twaherewe isezerano rikomeye. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Abantu basenze Imana, hari anuza ugera ukibuka amabanga Imana yavuganye na, hari ibibuza ugeramo ukibuka ibintu bikomeye Imana yakoze. Nibuka 2014, tuvuge ngo amen. Ngeze muri iki gihugu nari mfite diplome, mvuge muri men, ngeze hano Dallas ndashaka akazi ndakabura. Nibuka umunsi umwe nagiye muri rya torero dusengeramo, ndagenda ndarambarara imbere y'Imana ndavuga ati Imana, ni wowe wanyohereje muri iki gihugu, gira icyo ukora mu izina rya Yesu Kristo, gira icyo ukora ku Imana. Tuvuge ngo amen. N'uyu munsi haleluya, iyo ugeze kuri iyo ritari nibuka ibyo Imana yakoze. Tuvuge ngo haleluya. Uyu munsi wa none iryo torero twarariguze twishyura n'ideni rya banki. Haleluya. Uzambwira ngo kuvuga ati Imana, cyagiye narambararaga aha warahansanze. Tuvuge ngo haleluya. Yoshua nanone asubiza Abisirayeli Shekemu, aravuga ati aha ngaha hari isezerano basekukuruza bahawe, kuko aha hantu ubwoko bwa Isirayeli Imana izabakuramo ishyanga rikomeye, Abisirayeli bazakorera Imana. Tuvuge ngo haleluya. Akira nawe Shekemu yawe, sinzi ahantu uri, sinzi ahantu, sinzi ikibanza urimo, ariko ndashaka ngo uhagarare muri icyo kibanza maze uvuge ngo aha niho Imana yangemeye, aha niho hari umugisha wanje, aha niho hari amahoro yanje, aha niho wangeneye naje mu rukundo rwawe. Tuvuge ngo haleluya. Aha niho wangeneye ndaje mukuru. Haleluya. Ndabifuriza kugira ubuzima bufite amabanga y'Imana, ibintu bitazaza biza ngo bidukubite hirya no hino, ikije kikatujana left, ikindi kikatujana right. Imana itubabarire cyane. Ariko iyo umaze kumenya ikibanza cyawe, iyo umaze kumenya aho Imana ikushaka, haleluya. Yoshua amaze kwibuka ayo masezerano, arabamanura hagati y'Igeresimu na Ebo, niho aho ngaho aho hantu hitwa ngo ni Shekemu. Arababwira ati aha ngaha hari amasezerano akomeye twahawe, ngiye gutanga. Ariko ubwoko bw'Isirayeli, wibuke ibitangaza n'ibikomeye Imana yakoze. Twaje muri iki gihugu jenaje 2004, dusanga abazungu basenga Imana bari bafite amasezerano yuko hari abantu b'Abanyafurika, hari abantu b'abirabura bazaza muri ibi bihugu, aribo bazaza na Revive. Ndashaka kukubwira ngo kuba kwawe hano
cyangwa intambara zabaye mu bihugu byacu cyangwa inzira zafungutse hari gutekereza ngo ni coincidence ariko ni umugambi w'Imana. Hari bamwe bibagirwa iyo migambi y'Imana bakiremera izindi mana. Hari igihe dutekereza ngo za mana z'ibimasa ngo ni gute Abayisirayeli bari kurema gusenga Imana nkaziriya. Wasanga dorari uyu munsi wa none, wasanga shift aricyo kimasa, ariyo idolia. Nimutekereze ngo kuramya igishushanyo cyangwa kuramya ikigomana ni ikintu tuzarema dushyire hari na shift yakubera ikigirwamana, n'umugabo yakubera ikigirwamana, n'umwana yakubera ikigirwamana. Ariko twongere tuvuge mu mana guhaye ubuzima bwacu, mana kugize ubwa mbere mu buzima bwacu. Oh, haleluya, haleluya. Yoshua yibutsa Abisirayeli ati hari Imana ikomeye, hari Imana twagendanye nayo. Ubundi unashaje mfite imyaka 110 nabonye imana ya Mose, nanje nabonye Imana yanje mu bihe bikomeye. Haleluya. Ubihe bikomeye uri mu ruhande rwaje, ntacyo zabaye uzikurikije ijambo ikarisomoze.
nyuma yo kubabwira ko Imana yakoranye n'abasekuruza ibintu byinshi ibabwira ati ikindi nacyo nta jambo na rimwe yasezeranyije itasohoje. Amen. Ndashaka nongere mbibutse namwe bene data turanga dusenga Imana yumva, dusenga Imana ikora. Nambwiye gusubiza amaso inyuma kimwe bibiri bitatu bine bitanu, hari ibyo Imana yavuganye nawe, hari ibyo Imana yakoze, nanje mfite ibyanje. Haleluya. Nanje nabahamiriza uyu munsi wa none ko ni Imana izisohoza amasezerano. Oh haleluya, ni Imana izisohoza amasezerano. Yoshua yarimo abwira Abisirayeli, ariko namwe nashaka kubabwira uyu munsi wa none ngo iyi Imana yacu, haleluya, ntizibesha no kubikoriza ibikora. Icyo gihe nikigera ubwoko bw'Imana, icyo gihe nikigera abagabo bene data ngo uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yagukuye mu giputa. Haleluya, haleluya, yakunyujije muri buriya butayu. Haleluya, yakugaburiye. Mana uzirinde umutima wawe utazibagirwa. Hari indwara mu Cyongereza bita muri amnesia cyangwa amnesi. Abakristu natwe turayigira kenshi, ugasanga tubibagiwe. Ibuka ibuka cya gihe. Ese ijambo akangara tete bisobanuye iki? Ibuka igihe gikomeye wumvaga imbere yawe ni igikuta, iruhande ni igikuta, ni wowe n'Imana gusa. Icyo gihe hari amapromesi twahaga Imana, ati Imana nukura aha, Imana nukiriza. Murabyibuka umwana yarwaye agiye kuvoma kuko akavuga ati Imana nukiriza umwana, Imana nukiriza, akagera muri Amerika za mukore. Ariko wagera ntukabyibagirwe, ukibagirwe byari uko ukabifata nk'ibisanzwe. Imana itubabarire, tuzirinde kwibagirwa ibyo Imana yakoze bikomeye mu buzima bwacu. Hari imbaraga mu kwibuka. Tuvuge ngo amen. Uribuka Dawudi ari imbere ya Goliyati, buriya kimwe mu byamufashije ni uko yibutse. Tuvuge ngo haleluya, yibutse Imana yabanye nawe ari kumwe na turiya dutama twasi, ukuntu Imana yahagararanye nawe. Muzajya mwibuka, haleluya, muzajya mwibuka ibikomeye ibyo Imana yakoze. Kuko uko wibuka sibyo, haleluya, ahantu ni harehare cyane. Uko wibuka urazamuka isikariye imwe, ukibuka ati Imana wabanye nanjye wa munsi, ukibuka zamuka indi isikariye, ukitera hejuru wageze aho ugomba kugera. Tuvuge ngo haleluya. Uzirinde kwibagirwa n'ikintu gikomeye. Yoshua rero abaha amarekomandasiyo, navuga ko ari arindwi, ndavuga abiri muri uyu mwanya, hanyuma nyuma ya saa sita ndaza kuvuga aya gatanu. Ijambo rya mbere ndashaka mu picturing Yoshua ari imbere y'ubwoko bwa Isirayeli. Ariko namuze Yoshua nubwo yamekinjeshwa ko n'umuryango we uri kumwe nawe, kuko biri yavuga ngo wahamagara abakuru ba Isirayeli n'imiryango yose n'umuryango we. Haleluya, umuryango ntiyawusiga inyuma. Ijambo rya mbere yavuze, ndashaka ngo usome aya magambo ari ku murongo wa gatandatu, aravuga ngo mubitware cyane. Ubwoko bw'Imana buri aha ngaha, mubitware cyane. Magambo reka tuyasome, aravuga ngo nuko mubintware cyane, mubone kwitondera no gusohoza ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko ya Mose. Turi kuri 23 murongo wa gatandatu, ngo kugira ngo mutazayateshuka muciye iburyo cyangwa ibumoso. Abapasiteri ubu nyine dufite karansi y'abantu b'intwari mu murimo w'Imana.
hanyuma bahagarara kigabo mu murimo w'Imana abantu batajenjeka ibintu by'Imana abantu bahagarara bwana sifiwe buriya natwe turi abantu haleluya tuba dukeneye umuntu wumva ati kanyeshuri haleluya pasiteri akumva ati kubera ko mpagararanye na kanyeshuri nacapanga haleluya imana ikeneye intwari mu murimo w'imana bahagarara kama mbayambaye kubera iki ugaragaza ubutwari wo uri gukora ariko wagera mu nzu y'imana ukigira umushyitsi ukicara bati batu uricaye urasohotse Yoshua mkira visiaya ti ikinigi chuku mubitwari kani nakuza kajamu kara hanga ngo mubitwari chani vuga ngo chani ama kongo wabara hanga mubitwari kazi haleluya uriya msori wa chulazi na mkuzi kusi alihe ya hako kuhari Churanzi na wundi bati wakuru. Aba churanzi tuba twabamuse. Dukomere imana amashuri imerera. Nariko kuvugaho papa. God bless you. Oye charanga charanga. Ndashaka guhagarara aho ngahagarara. Murabona ndacuranga mu butwari cyane. Hallelujah. Twese kwakuze mu nka wavuga ati sha guhayika habuze n'umuntu umwe vrema wavuga ati uzoza impano muzikoreshe gusa gutyo ariko tuzarangiza iki giterane twaguhayika nari kuye mu ijambo rivuga ijambo rya mbere recommandation Yoshua yabwiye Abisirayeli aravuga ati mubitware cyane mugiye njegiye gutanga nakoranye na Mose sinzi leadership izakurikira ariko ndabasaba ngo mubitware cyane Church of Christ abasore barahangaha abagabo barahangaha tukeneye kubitware mu gihe kigeki hari ibintu byinshi bashumba biri gushuka itorero rya Kristo natwe bwa mbere tugomba guhagarara kigabo natwe tugomba kubitware mu gihe kigeki haleluya twarangiza kuba indwari nanone tukabona abandi bantu bahagarara natwe haleluya uyu mugoroba turaza gukora ikintu cyitwa kontra imana idufashe ikintu cyo twongere dukore rededication to the Lord uvuga ati ngiye gukora amasezerano mashya yo gukorera imana haleluya haleluya kuko ntabwo twaje kurya za hamburger ntabwo twaje kugura amamodoka meza gusa hari isezerano biturimo bwana sifiwe mwayandi magambo haleluya mwayandi magambo duhetse amasezerano y'imana duhetse ikintu gikomeye haleluya waje uhetse ikintu gikomeye kuri wowe utakwemera ko twakingi cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose yego kora imirimo haleluya yego kora imirimo ni byiza ariko nanone wibuke ibyo imana yavuganye nawe imana kirashaka muri iki gihe abantu bahagarara nk'itwari n'itwari ikaze mu murimo w'imana oh haleluya abantu imana yareba ikabirahira ikavuga ati mfite umugabo muzima muri forward mfite umugabo ukwiriye muri Dallas n'imana icyubahiro haleluya nanezerewe haleluya dufata ijambo ry'imana icyo werekejeho amaboko cyose ugikorana umutima wose haleluya kandi niba kababeshi buriya abantu turabona tubona umuririmbyi washize mu mutima wose cyangwa umuntu upfa kuririmba cyangwa umuntu ukurikira abandi cyangwa ushaka gusa ngo bakubone hariya bazagushake nabyo biriho numvishe ubugine ngo muri Afurika
abasore baririmba neza bagira gutya ukabona aka phone call ukobwa ubwo fizika birabonetse n'ibintu bigatungana hari ibyo nabyo birashoboka ariko ndashaka ngo tube muri abo ngaho ube bantu mu bantu bavuga ati ndashaka kubitwara cyane haleluya ndashaka kubitwara cyane oh haleluya ndashaka kubitwara cyane mu bushumba bwanje ndashaka kubitwara imana imana indeni ivuga ati nguyu mugabo nishimira haleluya imana yigeze kureba dawidi aravuga ati nguyu mugabo ufite umutima haleluya a man after my own heart haleluya izambwira imana ngo mana shoboza nzagera ahantu ndeba ukavuga ati nishimira imana nishimiye umukozi wanjye haleluya itwari cyane mama mube itwari kazi cyane mu murimo w'imana umunsi uzaba ahantu abantu bazarire bazaboroge kuko itwari yavuye ahangaha yimutse hari abantu bazabagenda uretse no gupfa no kwimuka we nubwiye Felix hari abantu bazabagenda ntiyacece ntacyo yari amaze n'intebe y'abandi gusa yarimo arangiza ariko hari abandi bazabagenda agasiga icyuho bamuri abo ngaho duha Yesu icyubahiro haleluya hari abantu bari aya magambo nayasengeye hari abantu barangaye bari ku mafone muyaveho mukurikire bona sifiwe iri jambo ni iryawe naje kunababwira naje ngo ntibwira aya mafone nayo buriya yabaye ibigirwamana ugasanga abantu tuyabwiyeho igihe wese wayasubiraho mu mwanya ariko yari amagambo y'ubugingo bona sifiwe ndabakangurira ngo papa bakubagana mwari kubwishe uyu mukozi w'imana reka ndebe n'abandi bantu nka batatu bane mutambuka abantu indwara igaza ariko bazasimbutse sizi ko abandi bantu nka batatu cyangwa bane bandi bazenguruke pasiteri urakoze basengera muri iyi cyeshi usengera muri iyi cyeshi bwana sifiwe karibu mama karibu ni ukuvuga ngo uyu mukozi w'imana haleluya akaba azi ngo mpagararanye n'aba bantu haleluya uretse ubutaka mutagatifu hamwe na mama hano meze neza ukumva ati uyu ni mwarimu namuhamagara saa kenda z'ijoro kandi agafata fone itwari z'imana itwari z'imana bwana sifiwe uhagarare neza uhagarare mu murimo umurimo ntukehane urahangaha uvuga ati I'll take the bullet niko abongereza bavuga ati niba hari isasu irabanza ingereho ibone kugera kuri abantu bavuga nabi cyeshe ni ije ubanza kurinda pasiteri n'abashumba na leadership mbere y'uko bigera hariya ukaba ambasaderi mwiza itwari cyane buriya haleluya ibintu by'imana ni uku bizabikorwa hari impamvu rimwe byo muri aha ngaha ndabifuriza kuba itwari mu murimo ndabifuriza kuba itwari mu murimo haleluya muhagarare neza muri uyu murimo mube itwari muri uyu murimo mu izina rya Yesu wicaye bona sifiwe arababwira ati mube itwari cyane rekomandasiyo ya kabiri ndayisanga ku murongo wa munani arababwira ati mwomatane n'uwiteka uvuye umurongo kuvuga ariko ahubwo ngo muzaje mwomatana n'uwiteka imana yanyu nk'uko mwakoze kugeza ubu ngubu Yoshuwa 23 murongo wa munani ngo hold fast to the Lord iyo usomye umurongo wa 11 nawo n'umurongo uvuga ngo ni uko kumubwira umwete cyane wo gukunda uwiteka imana yawe komatana n'uwiteka gukunda uwiteka ubundi Yoshuwa mu manyanga yabayeho bona sifiwe mu manyanga yabayeho mu bisirayeli yageze no ku mutambyi aroni kuko muri kwa aroni niwo waremye cakimasa aroni mwene se wa mose
kuva Yoshua yagiye mu manyanga kayo ngayo. Igihe cyose bavuga ngo Yoshua ngo yari ngo yabaga ku ihema ryibona. Haleluya. Ubuzima bwe bwose hari ukuntu Imana izitegura umuntu, hari n'ukuntu umuntu azayitegura mu murimo. Kabwire abasore turi kumuhanga buri umurimo, tuvuge umupasiteri w'ejo muri itorero araremeka uko imyaka igenda, n'abantu bakagerana bakavuga ati koko uyu nguyu arakwiriye. Uragira ngo hari abagabo bakeye muri Isirayeli wayiyoshua wibukire icyo gihe baremaga icyo kimasa, Yoshua ntabwo yari aho ngaho, kuko ngo Imana imaze kuvugana na Mose imubwira ngo ngiye kurimbura ubwoko, amanutse ngo Yoshua abaza Mose ati se ubwo rusaku ndi kumva ni urw'iki? Ni ukuvuga ngo Yoshua ntiyari aho ngaho. Yoshua ntabwo yari kumwe n'Abisirayeli bari gukora ayo manyanga. Yoshua ni umuntu wari warishize ku ruhande. Arababwira ijambo rya kabiri ahangaha ngo nuko rero mwomatane n'Uwiteka. Ubwoko bw'Imana buri ahangaha. Kuririmba ni byiza, gusirimba ni byiza, ariko mubwire ubuzima bw'ubusabane. There's a difference when somebody has a personal prayer life. Buragaragara. Haleluya. Sinzi umuntu nigeze kubona kuri YouTube avuga ngo Imana ngo ntabwo ari ntoya cyane ngo ku buryo abantu batayikubona. Sinzi niba muri aya magambo, mu yandi magambo ngo niba Imana iri ngari muri wowe, niba Imana ari munini muri wowe, abantu bazabibona byanze bikunze. Yoshua yari afite ubwo buzima bw'ubusabane kugeza aho Mose ngo yasubiraga mu ikambi. Yoshua kibera nabyo. Yoshua nta mugore yagiraga, Yoshua nta bana yagiraga, yiberaga mu byari yabaga aho ngaho. Mbega a servant wari uzi gutinda imbere y'Imana. Bibiliya ivuga ngo umpamagare nzakwitaba nkwereke ibikomeye. Tuvuge ngo haleluya. Abajene tuvuge ngo haleluya. Hari amabanga akomeye Imana yakubwira kuko watindanye n'Imana. Hari amabanga hamba Imana yakongorera kuko wasabanye n'Imana. Haleluya. Bacuranzi turi kumwe, bene data, abaririmbyi, abakozi b'Imana, there's a difference. Umuntu womatanye n'Imana, umuntu watinze n'Imana n'udatindana n'Imana biragaragara. Yoshua ati nuko rero mwomatane n'Imana. Murongo munani aravuga ati nuko rero mukunde Imana n'umutima wanyu wose. Ni nimwe muri komandoma y'Imana. Ni gute waba wavuga ngo ukunde Imana? Sibyo, ukunde Imana mu ndirimbo, ukunde Imana mu byo ukora, ariko wagera muri wallet Imana ntigaragare muri wallet yawe. Ibyo ngo reka mbivuge kuko hano si church yaje, sibyo, ariko ni reality. Uzagenda urebe account yawe, sibyo. None uvuga ati se muri aya mafaranga nahembwe ayo natangiye Imana nangahe? Uzamenya priorite y'Imana muri finance zawe. Icyo gihe uwo ni wowe n'Imana yawe, sibyo. Uhembwa amadolari 600 ku rugero mu cyumweru, yose uko aje agiye mu mabinze, agiye kuri Rose, agiye Barrington, umanutse muri ariko presence y'Imana ndiyo. Imana itubabarire. Kunda Imana n'umutima wawe byose. Ubu nibyo aravuga ngo ibyo mutuze nanje ubwanje ngo nibyo uwo mucunguzi. Omatana n'Imana, kunda Imana. Ndatekereza ko level Yoshua yagezemo ni ukubera ko yari afite ubusabane n'Imana. Ni impamvu atagize ubwoba, ni uko yari yarasabanye.
wanjye n'Imana rurema ndabifuriza ubwo buzima bene data ndabifuriza ubwo buzima basore turi kubanga haleluya Dawudi aravuga ngo nawe umusore nashaje sinabona umukiranutsi ariko naje nababwira uyu munsi wa none les jeunes barahangaha nta muntu watinanye n'Imana wagumye uko ameze uyu mama aranzi imyaka myinshi kandi azi ko nabanye n'Imana haleluya uyu anzi ifite imyaka mike ndashima Imana haleluya kuko rimwe na rimwe mvuga ubutumwa n'abantu bakuzi biba byiza haleluya ndashaka kubwira abajene barahangaha ngo nta watinanye n'Imana wagize icyo ayiburana Imana ikubwira ni secret zihambaye ukunda Imana mwomatane n'Imana haleluya haleluya birashoboka abakozi b'Imana abashumba turi kumwe birashoboka ko nubwo ufite shift still wabona uwo mwanya wo gutinana n'Imana none se amayishumba azaza gute tudatinanye n'Imana vision ubwoko bw'Imana ko bugowe ko bakeneye vision Imana ngo ni wowe izahumekeramo Imana ntiyahumeka mu bantu babiri iwe w'umushumba iyo ubuze uwo mwanya bizagenda gute Imana idufashe haleluya kugira ngo Imana itomatane n'Imana dukunde Imana tubonere Imana umwanya kuko the more time we spend with God he will show us secret hidden things haleluya ibintu bikomeye arababwira ati mwomatane n'Imana mukundishe Imana umutima wanyu wose ndaza gukomeza andi magambo nyuma ya saa sita nyuma y'uyu mwanya wo kuruhuka ariko hari amagambo ngarindwi rekomandasiyo mvuze abiri ndaza gukomeza kuyanga atanu muri aya magambo dusanga mu gice cya 23 n'igice cya 24 amen reka tuve hasi usaba uri niba wahumiriza dusenga Imana iki ni igihe mwami aho uri gushaka abagukundisha umutima wabo wose aho uri gushaka abagushakana umwete amagambo nubwo Yoshua yayabwiraga Abisirayeli uyu munsi wa none natwe mwami dufite karansi y'itwari mu murimo w'Imana itwari zihagarara mu cyuho yo haleluya ijambo ry'Imana riravuga ngo nashatse umuntu umwe gusa uhagarara mu cyuho kugira ngo narimbure ubwoko bwanjye ndamubura oya mana ni muri abo ngabo ntituri muri abo ngabo uyu munsi wa none turavuze ngo turaje mwami Imana turashaka guhagarara mu cyuho turashaka guhagarara mwami ahari ikivi duhagarare tuzibe ikivi tuzibe icyuho duhagarare aho dushaka mwami yo haleluya dukoresha umwanya wacu neza dukoresha igihe cyacu neza dukoresha ubusore bwacu neza niki tutabonye mama abakomeye baratambuka abafite amafaranga baratambuka abanyabwenge baratambuka abasore b'imigenda baratambuka utwigishe mama kubara iminsi yacu utwigishe gukoresha iminsi yacu neza utwigishe mwami turasezerera mwami ngo uhagurutse itwari mu gihe nk'iki uhagurutse itwari mu mwanya nk'uyu uhagurutse itwari mu murimo wawe abantu bagukunze abantu bagushaka umwete abantu bagufite mwami Imana bagufite mu buzima bwawe urakoze mwami Yesu icyubahiro n'ikuzo bikubarukire reka tuzamure ibiganza aho turi umutima wawe mu ijwi rituje niba hari icyo Imana yakongoreye giricubwira Imana
Tugukomeye amashimwe y'Abami tugukwiriye.